amarira y'amaboko, amarira y'amaboko. Icumu ry'ubucunzi rizira gucuka, abacuzi bacuze umuheto wanjye si ubavuba n'ubukombe, nawe uramvuye umwerere mu nyana z'inyambo. Ndi abanyamahanga bakurikiye nagera hitegere mu mpinga ibwana cyangwa impembe nkazihuza ngakora mu mutana nk'abacumita icumu ry'indangagaciro na kirazira mu rubavu. Ndi umuhungu Imana yagabiye inganzo, inganze mushimye nayo mugira inganzwa. Ndi umusizi tuyisenge, ndi mukuru w'ikaramu, ndi uw'ingabo zabonye nk'ingabo zinshimye zingira ikivugo. Amarira y'amaboko, amarira y'amaboko nyibutse inganzo nyobya ingamba ahari, mbonye aho mpera ahari niyo mperuka mu mpumurize naziwe, ndikabakaba nkibura amarira arandeba aka ni akaga, ndi mu gahinda sinahiriwe, ndi mu kababaro nituriye mu kabande. Iwacu i Rwanda sinahaburiye byose, nahaboneye byinshi, nahaburiye mama gusa nahaboneye mabukwe. Namukundiye umukobwa aca bugufi turacudika, ncira inshuro mbuza kuba incike mfata nk'umwana. Gusa icyo ntamenye ni kimwe ntamenye, ni rya banga naburiye ibango nabangiye ingata rikangarika. Ahari bambuka birindura ingorondora mu birori, nambaye nk'ingeri nivuga imyata arashima, atazi ko ndi mu kato mu bwato buzira imiteto. Uwamuha amafoto yaturika akarira, amarira y'amaboko yangana inyanja avunguruye ko bamvangura. Umukobwa watanyikoza ntamunoza nsa nk'ubusa kuri we, mabukwe nyabusa nako mawe kuko gasinkira umukwe ntibishobokaga ntibigikunze, bangaye umubyimba ngo nta mubyibuho. Nakaguhaye ikamba rihamya ubuhangange bwawe, rigashimangira ko ushoboye, ko wabyaye nyamusa n'inyange nyamuseka zigashoka. Ntibishoboka shenge nakunze utankwiye, uwakunzwe rugikubita agateteshwa bitangaje. Ayanjye nayaterura natangira kumutomora, akabifata nk'ibitabapfu. Mabukwe mwiza narashize ndi ubushwange, kandi narashengabaye ndi ubushire. Narahinze birahomba sinkwiye imbabazi, nateye nta butasi, nicyo gituma nsuherewe nta gusiba, nkaba nsaze nsimbuka. Mbega isi, mbega isayo, mbega isesemi, mbega isuri nisanzemo, mbega inzira inzonga. Ese aho umunsi witonze ukabitahura, ese uzabyakira ko njye bitankundira nihorera mu marira? Umunsi wamenye ko ari mu nda y'ingoma n'izi ngorane zinguguna, ese uzambabarira mbimenye? Ariko sumva nanjye nawe utambabarira uzambe hafi, ahari ako kwagwa kankiza aka kaga. Dore mpambe mabukwe, hari umunsi mubi nzakwikubita imbere ukimbona ukamburira imbabazi. Hari n'igihe utazi uzumva ibisa nk'amahomvu. Mawe mabukwe ntuzamfate nk'agakeca niburiye agaciro, buri uko nicaye ndacira bikanga nkamira nkababara, buri uko ndose undi imbere umbaza uko byaje ibyo gukunda ikinege cyawe. Inziyo yawe ivuga yabivuga ibikanakurwa n'isoni, kuko niho honyine hari igitembo cy'amarira yanjye. Icyo wita uruganiriro cyabaye nk'ikiyaga kimwe cy'amarira. Ese umenye ko buri uko ugiye intera iba ntunkoreho wakora iki? Wameza se buri ukonje nkijunjamira inyuma y'inzu, ndi mu gaterera nzamba mu rugamba mbabazwamo, gusa agatsinda ubitsikamiye marazira agatsararira arahogora. Gusa nta kirengera nta n'ingemu, iwabo ku ivuko nsa nk'uhaciye ingando, ndamujujubya buri joro. Mawe mabukwe sinagusaba imbabazi ndi ntumva butwi, nitwikiriye cya cyizere nkuzubariza umwana. Gusa nanjye sinjye hari n'umwaka, ibi byose by'umwanda byo gushaka ibidashoboka ngo umbere mabukwe. Waransezeranyije kuzandera, humura ndabirambiwe ubu kandi ndanabirangije. Reka ngende nipfumbate nipfire, nubwo bwaki n'ubworo bwo kutakubona bizanshengura ngashengabara. Igihe niki ngo ntange amahoro mweza, amahoro impundu zongere zivuge mpore. Mbekana ka mawe si ukugutinyaga, biriya byose si ukukubaho, kumbabarire mbeho umbikira imbabazi. Nagosoye ntaroye neza icyerekezo cy'umuyaga, icyaha ni gatozi ntuzanabihora, babyishimiye batazi imvano yabyo. Amarira y'amabukwe azangana inyanja umunsi yamenye iby'inyambo ye, azarengana sendera inzuzi zose n'imigezi. Umunsi namubwiye akari imurori, amubwira n'akasongoyihwa, ahari cya gikuta azakikubita imbere bahwane, azumva nta wundi duhanyije ubugome. Amarira y'amabukwe igitangaza i Rwanda, umunsi isuri izasura urungano rwa ba mabukwe, rukamvugiriza induru bansabira ngo ndindire, bamboma ngo mveho. Gusa uwo munsi nzashenguka nshire nshengabare nshire, nibaza impamvu navutse
amarira y'amabukwe n'agahomamunwa ababyeyi mawe mabukwe nawe mana umenyera intaho gira untirure ntarandavura ntarabona amarira y'abanduta ngashinjwa ibyaha ntahamagaye wowe mawe mwiza ukanambera amabukwe mu ntekerezo reka nanzure ngende nciye inzira gusa kuri wa munsi w'ibirori nibakwambika ikamba rihamya ko wabyaye umukobwa naba ndi hino cyangwa nahari uzongorere uwo mukobwa utuzubakira urugo rwawe ku rukundo rungana rwa rundi wa musizi wasaze yagukunze ngaho mama mabukwe kabeho ukunzwe reka gasizi nanjye ubusizi bwanjye nsubikira aha nisubirire ku isoko yanjye imwe y'amarira ni mukuru w'ikaramu Shanana Record.